Nyagasan Yezunavanina Hamne Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu kwanditswe na Mariko. Muri icyo gihe bagera i Kafarinawumu, nuko ku munsi w'isabato Yesu yinjira mu isengero arigisha. Batangariraga inyigisho ze kuko yabigishaga nk'umuntu ufite ububasha utameze nk'abigishamategeko babo. Ubwo nyine mu isengero ryabo hakaba umuntu wahanzweho na roho mbi, nuko atera hejuru turadushakaho iki Yesu w'i Nazareti waje kuturimbura? Nzu uri we, uri intungane y'Imana. Yesu ayibwira ikangara ati, ceceka kandi uve muri uwo muntu. Nuko iyo roho mbi iramutigisa cyane, musohokamo ivuza induru, bose barumirwa, bituma babazanya bati, ibi ni ibiki? Mbega inyigisho nshya itanga mu bubasha? Arategeka na roho mbi zikamwumvira. Nuko bidatinze inkuru yikwira mu ntara yose ya Galileya. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Makuru yanyu, meze neza? Ijuru ku munsi wa batisimu ya Nyagasani twashoje ibihe bya Noheli twari tumazemo iminsi, kwinjira mu bihe bisanzwe by'umwaka wa liturujiya. Masomo rero y'iki gihe tuyinjiranye, cyangwa se liturujiya y'iki gihe tuyinjiyemo, tuzirikana igitabo cya Samweli ndetse n'ivanjiri ya Mariko. Masomo tumaze kuzirikana rero akaba yatuma umuntu yibaza ibibazo bikurikira. Cya mbere ikigira kiti, ni iki mu by'ukuri gishobora gutuma umuntu atinda kubyara? Ni iki mu by'ukuri gishobora gutuma umuntu atinda kubyara? Hanyuma icya kabiri, ese ndahigura icyo nahigiye Imana hari ingaruka bishobora kungiraho? Ikindi kibazo umuntu yakwibaza nyuma yo kumva aya masomo, kwibaza niba koko igihe cyose ari ngombwa ko abana bacu tubatura Imana, tubegurira Imana. Ariko kandi hari n'ikindi gisa nk'igikomeyeho, ese shitani ishobora kumenya Yesu? Ese birakwiye ko shitani tuyitega amatwi? Uba Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ku kibazo cya mbere, iki mu by'ukuri gishobora gutuma umuntu atinda kubyara? Kuzirikana, gutega abantu amatwi, gusoma mu kwitegereza, ntabwo mu by'ukuri ndi impuguke muri byo, ariko hari ibintu bitanu nkeka bishobora gutuma umuntu atinda kubyara, atinda kubona urubyaro, ari umugabo, ari umugore, cyangwa se urugo rw'abashakanye rugatinda kubona urubyaro. Cya mbere gishobora kubitera n'uburwayi, uburwayi busanzwe ushobora mu by'ukuri kuvurwa n'abaganga mu buryo busanzwe, bufitiwe imiti, bufitiye ubushakashatsi, ibyo birazwi, biraba. Icya kabiri bishoboka ko ngo umuntu ashobora gutinda kubyara cyangwa kubona urubyaro bitewe n'ibihe arimo cyangwa abamo, ibihe by'amarangamutima, ibihe abonanira n'uwo bashakanye, uko abayeho muri ibyo bihe, nabyo ngo bishobora kugira ingaruka. Ibyo rero bikemurwa no kugirwa inama n'abaganga b'inzobere, bakakwereka urumuri, bakakwereka ukwiye kubyitwaramo. Ikindi cya gatatu gishobora kubitera
nukuba umuntu yaba atsikamiwe n'ububasha bwa sekibi nabyo bibaho birashoboka ninacyo abenshi batindaho nkaho hari cyo cyonyine icyo rero ntabwo gikemurwa no kujya mu bapfumu nk'uko mwe babikeka kuramutse ugiyeyo niyo wajyayo ukabona umwana igihe abandi bafite bamukesha Imana na bamuhawe n'Imana ubwo nawe wamwita mukesha mupfumu se cyamuhawe na shitani wamwitande aho rero naho ubo wayobye byiza no gusenga kuko Yesu Kristu afite ububasha bwo kubwira sekibi ngo sohoka muri uwo muntu va muri uwo muntu ibyo bifitiye ububasha ariko kandi bikagusaba gutegereza bikagusaba gusenga bikagusaba kwihangana ariko nanone igihe tegereje igihe runaka ntabwo byanze bikunze ugomba kubireberaho ushobora kuba ari igihe kitaragera ushobora kuba ari uburwayi ufite hanyuma kandi bishobora guturuka ku mpamvu ya kane nayo ishoboka kuba imyaka urimo bikuye gusama aho bisaba kwegera abaganga ndetse no gusenga ariko unatekereza mu by'ukuri niba udashobora kugira umwana udafite cyangwa se utabyaye byanze bikunze ku buryo bw'umubiri kriseza kuzwe hari abana benshi bari ku muhanda w'ubuzima bwawe badafite ababyeyi kugira ngo utume utwe usare ugire gute wabajije Imana wasabye Imana ikaba kwihera kubaha kandi kutaba kwima nabyo birashoboka mu gihe ugitegereje uwawe Imana nibishaka imyaka Imana ntakibwiye ntakivuze ku Mana hejuru ya 50 na 60 kuri bitangaza umwaka ushize twabatije umwana wavutse ku mubyeyi ndumva yari afite imyaka 53 bari bamaze igihe bibategereje ku buhamya mwarabwumvise simbitindaho ariko niyo bitagenda gutyo ngo Imana ikore icyo gitangaza kuri ubwo buryo nuwo yaguhitara mubyaye mu nda ya utaramubyaye mu nda yawe nabyo biba ari igitangaza uwabyaye uwakiri ikoresheje abandi kriseza kuzwe kandi barahari badafite ababyeyi batagira kivurira ubwo rero bahari nawe kandi ukabuhari menya uburyo bwiza bwo gutegereza uwawe w'umunda wabanza ukaba wakiriye n'uwo nguwo nabyo birebe neza ndetse na bya byiciro bindi nahoze mvuga mu kanya ariko indi mpamvu ya gatanu bishobora no guturuka ko ariko Imana ibishaka ukaba rero waba urwana no gushaka kw'Imana umuti ukaba wundi wo gukomera ku kwemera gukomera mu isengesho no kudacika intege Imana ishobora kwemera ko ibyo byose bibaho atari ukugira ngo itwumvishe atari ukugira ngo iduhime atari ukugira ngo iduteze urubuga ubwo uko byagenda kose ngo tubirebere kandi tukabyakira mu ndorerwamo y'urukundo rwayo ifite ububasha bwo kuduha ibyishimo bisumbye ibyo twatekerezaga twifuzaga yewe ngo wa mwana uvutse Imana ikamugira igihangange kriseza kuzwe ntabakira uwawe wenyine ahubwo Imana imufiteho umugambi wo kumugira uw'abantu bose wa kiliziya y'isi yose w'igihugu cyose dushingiye ku byanditswe bitagatifu tuzi ko Samusoni yavutse nyina yitwaga ingumba ariko ngo yaje ari umurokozi wa Isiraheli twumvise Samweli yavutse nyina yitwaga ingumba ngo amaze no kugera mu zabukuru ku buryo ngo yageze no mu ngoro y'Uhoraho ngo ashinguwe n'ishavu agasenga n'Uhoraho amarira menshi kriseza kuzwe kandi ni mu gihe ngo yari afite mu
mukeba we wamunyegaga wamwiratagaho wamutukaga ngo nuko agirira isezerano uhoraho uhoraho mushobora byose ukunze ukita ku kababaro k'umuja wawe ukanyibuka ntutererana umuja wawe maze umuja wawe ukamuha gahungu nazakegurira uhoraho muzima bwako bwose n'urwogosho ntiruzakagere ku mutwe Kristo yeza kuzwe ngo yari afite agahinda kenshi ariko afite n'ukwemera ntabwo amagambo ya uruvugo bitutsi gusuzugurwa abaturanyi kebawe n'ibindi byatumye acika ku mana wapi ntibyamwohereje mu bapfumu wapi ntibyatumye yiyahura wapi ahubwo byatumye yegeranya gasani kurushaho ese muri icyo kigeragezo urimo cyo gutegereza urubyaro cyo gutegereza akazi cyo ku cyangwa se n'ikindi kibazo ufite waba wegera imana kurusha uko wabikoraga mbere uyu munsi uze kubyibaza ngo amara umwanya muremure imbere y'Uhoraho asenga amara umwanya muremure Kristo yeza kuzwe abantu benshi muri iki gihe imana barayipipa abantu benshi muri iki gihe imana baragira bate barayipipa twese twabaye busy n'udafite akazi kandi uri musaba akazi akabura umwanya wo gusenga ngo ibintu bikamubana byinshi Kristo yeza kuzwe urasaba akazi n'urugi donc nta kazi ufite uzindukiraho ngo boss aravuga ati wakererwe ariko nawe akabura umwanya wo gusenga akakubwira ko ngo ibintu by'ikigiye se shugura umuntu yirirwamo akazi kaba katubanye kenshi kandi uri musaba akazi Kristo yeza kuzwe noneho nababandi bagafite rimwe na rimwe bagatekereza ko kugira akazi bibaho uburenganzira bwo kudasenga Imana iba yabyumvise Imana ntibikeneye amasengesho menshi Imana ibyo dutekereza ibibizi tutiriwe tubivuga ngo Ana yamaze umwanya muremure imbere y'Uhoraho agira ate asenga uyu munsi tuze gufata akanya twibaze tutari ku wundi umwanya tumara imbere y'Imana unganute birashoboka ko amasaha 28 kuri 28 buri munsi bitakunda ugomba nyine no kujya mu kazi ugomba kwita ku bavandimwe ugomba kwita ubwa ugomba kuruhuka ariko se mu buryo ukoresha igihe cyawe wasanga gusenga ari byo bifite umwanya mutoya wasanga umwanya umva amatangazo yo kubika ari muremure kurusha usenga yego nayo urayakeneye ariko utayamazeho umwanya munini umuntu wagize ibyago umuntu w'inshuti umura ibyago ntibiyoberana bizakugeraho simvuze ngo ntukayatega amatwi ariko buri munsi akarusha umwanya isengesho byaba ari ikibazo wasanga umwanya umara mu nkuru mu mazimu mu matiku gucira abandi manza kuri WhatsApp na YouTube kandi uri mu kazi ari mwinshi kurusha usenga uyu munsi ubisuzume nanjye ndisuzuma twese twisuzume twibaze harya umwanya tumara imbere y'Imana urahagije ariko tuze no gufata ibyemezo shobora gusanga namaraga iminota 5 imbere y'Imana. Uyu munsi ngerageze ndasimite ngira 10 ariko byibura 7. Kristo yeza kuzwe. Shobora gusanga namaraga iminota 10 imbere y'Imana. Uyu munsi yenda simite ngira 20 ariko byibura 15. Shobora gusanga namaraga 20. Uyu munsi yenda simite ngira 40 ariko byibura 25. Ni 5 mbabarire. Ese umwanya tumara imbere y'Imana twawongera. Umwanya tumara dusenga dushobora kuwongera tugatakambira ubarwaye tugatakambira ubabuze urubyaro tugatakambira ababuze akazi tugatakambira bari mu ngeso mbi birashoboka ko ufite umwana wakunaniye umugabo wakunaniye wasanga umwanya umara umuvuga ari munini kurushumara umwereka Imana byaba bikwiye Kristo yeza kuzwe ngo Ana muri ayo magorwa ye muri uko gutegereza urubyaro ntabwo umwanya yawumaraga mu bapfumu yawumaraga mu kabari ngo n'ubundi ntacyo bimaze abajene basiga bavuga ngo byose ni yari yari ntabwo ari icyo gihe ngo umwanya yawumaraga imbere y'Uhoraho asenga kugeza n'ubwo ngo umuhereza bitambo heri yumi wati uriya mugore yasinze
nanjije mubwira ati shobuja ntabwo nasinze nta divaye nanyuye wikwibwira ko umuja wawe ari umupfu ahubwo nishavu n'agahinda byandenze bituma nivugisha kugeza amagingo ye umuhereza bitambo wavugiwe n'Imana amuvugiwemo n'Imana aramubwira ati genda amahoro kandi Imana ya Isirayeli gucyo wayisabye anaramusubiza ati umuja wawe arakuronkereho umugisha umugore aragenda ararya maze mu maso ye harakenkemuka babyuka mu gitondo cya kare bunamira Uhoraho nuko batahi wabirama Elikana aryamana n'umugore we Ana nuko Uhoraho yibukana nuko rero igihe kigeze Ana wari utwita byara umuhungu amwita Samweli agira ati kuko namusabye Uhoraho kiseza kuzwe ahigura umuhigo yahise hanyuma kandi ngo wa mwana amutura Uhoraho abana bacu kubatura Nyagasani no guhigura ibyo twamuhigiye ni ingenzi cyane ikindi tugirwaho inama uyu munsi ni ukuba maso kuko ngo na shitani ishobora kumenya Yesu Kristo yeza kuzwe kandi n'uyu munsi abantu bashobora gukorera shitani ariko bambaye uruhu rubagaragaza nk'abakorera Yesu nyine kuba maso kandi tugasenga ariko hejuru ibyo byose nuko tuhishuriwe mu ivanjiri uyu munsi ko Yesu Kristo afite ububasha bwo kwirukana shitani bwo gutsinda roho mbi ngo kuko ijambo rye ari ijambo rifite imbaraga ijambo rishobora gutanga urubyaro ijambo rishobora gukiza ijambo rishobora kwirukana roho mbi ariko kandi ngo ijambo ryongera rikaturemarema rikatugira abashya kandi rikaduha ibyishimo gatuma dusingiza Imana ijambo rero turyumve ijambo twemere riture mu buzima bwacu twemere rituyobore bw'amahoro y'Imana arenze ikitubwenge cyose zasendera mu mitima n'ubutekerezo byacu muri Kristo Yesu